wabonye match ya police ukagiye mubona imbache nibindi ariko ibi ngibi byari paso kuba ngo kuko twavuze ngo president wa commission arbitrage yegure ibi nibyo yakoze je kuwa ibi ni ibintu biri well orchestrated ibi nibigaragaza ko federation yuzuyemo mafia umwanda nibindi twebwe dufashe decision nacyo ndangiriza ikipe tuvanye muri competition with effect from today abakinyi bacu bazakomeza gukoza imyitozo tuzakomeza kubahemba ariko ntuzakinyura champion nta kintu cyagarura nta nubwo dushobora no kugaruka nubwo zaba imbugwe z'Imana kuko ibi ni umwanda ntabwo ushobora gukora ibintu mwabonye umupira twakinye mwabonye effort twakoze arbitrage yaje iri briefed nibyo tuvuga niba tafite muri iki kibazo hari njye abantu bazarwana hanze y'ikibuga these guys they are playing with emotions ibyo mubyumve ugwa kubona ibintu nk'ibi ngibi ukavuga ngo ugiye gushyira amafaranga mu mupira none ubanashebeje na ministre waje kureba match ibi urabihuza n'ibyagiye biba ku bantu nka ba Auguste abandi bagiye bagaragaza ko ushaka no kubimenya ariko ibya federation niba dakubura umwanda uri muri federation y'u Rwanda it's Olivier ntacyo ufite you have a gang of mafia you have people who are rotten ibyo ndabivuze ushaka mpamagare ubu nta nicyo mbasaba I'm taking the team out none igiye byaramuka bikosotse cyangwa I don't care I don't give a shit ibingibi ni umwanda it happened to police it happened to gorilla it happened twebwe rero ntago cyo twinjira we are getting out uza contributing gute muri the football I don't need ni nyenda kugura ikipe nzayigura hanje kandi I think it will get more value than this buri mwaka we pay more than 300 millions mu bintu nkibingibi wareza ukazana arbitre seriously agakura umwanda nk'uyu nguye akaza gakora ibintu nkibi tujye tubivuga abantu bavuga ngo turabahanye muraduhanye ariko ntimureba abantu batuma emotions z'abantu kamesoro zizamuka uyu munsi bugeze uri amacha ya police na bugeze warayirebye ugeze uri amacha ya gorilla na network address wabonye amacha ya Rayon Sports na GASOGI what do you want to say seriously waburi ikigori kimwe cyo mu bitabo cyane hano uramucukomeje gushyira amafaranga mu Rwanda huyo so Olivier you have to set your house in order cyangwa uri urasebye izina rya abo bantu baguseke nk'uyu munsi ministre ngirango agiye aseka by the way ibyo abonye ntekereza ko football it is a cast game. Let me know. Thank you. Enough is enough. Thank you. Of course, President.